hand in hand on the warm sand. We are walking barefoot and free. In your eyes, I see blue skies reflection, and everything is blue and blurry. Kissed by sun, loved by winds, we're so happy at this lovely place. No sorries, no worries, let it always be a sunny day. Whoa, just for you and me. Whoa, a sunny day. Whoa, let it always be. Whoa, a sunny day. Ewe, reka mfe kubishyiramo da. None Imana nizabyeza, none se ubu nagira nte? Imana izabyeza akundi aya mateke yo. Muraho neza, ni amahoro. Turakomeye. Yewe ubuhinge bugejeje kure, ariko nyine bwo no gutegereza imvura tukareba uko Imana yabigenza. Ni ukuri umuntu ibiga byose abikorera mu kwizera wa mubyeyi we. Yego yego yego, urakoze. Reka mfe gushyiramo Imana hari uko izabigenza. Erega umuntu byose abikorera mu kwizera. Mana yanjye, si uyu mwana we ko naherutse mubwira ngo aze kuza sange mu murima, yaheze hehe koko? Aha, abana b'iki gihe. Mama, urahajyanye? Ubwo dede ndahajyanye. Ese waje? Ngwino nawe umfashe mwana wa, umfashe. Ariko wakaza nizere ko bya bijumba mwana wa, bya bijumba wabiriye ubu ni wabimaze mu nkono. Nyamuneka dore ndava mu murima ndushye urabutabimaze. Nuko nakuyemo kimwe ariko nago nyine. Ariko nizere ko utabimazemo. Dore nta nkwi, imvura yaguye, nibyo turi bwiririrwe mwana wa. Nizere ko utabimazemo. Ariko ruduko nyine natsimbye inyuma, handi inyuma y'iziko nyine nasize ntwanitse. Ntago twanyagiwe. Oya. Cyono ngaho ngwino umfashe tugiye tugende. Ubwo se yasuka yinde wayishyize? Isuka se reba hari inyuma yuriya muhati. Niho nayishyize, uzumfashe turebe ko twabona umubyizi w'uyu munsi mwana wa. Gira vuba gira bwangu. Ariko dedo garuka nkubwire kihorera. Ariko mwana wa. Karame mama. Dedo. Karame. Nkubwire. Ko hari ibintu ndeba nkabona sinzi iherezo ryabyo. Mwana wa ubu uzahora undi inyuma. Uko tubigenza kumaze gukura mwana wa. Kumva ngo abandi bajya i Kigali akabona imibereho tuzayigumamo, wagiye ukamera nk'abandi bana bajya i Kigali nkumva ngo babonye ubuzima. Mama have i Kigali ni ahantu barabwiye ngo ni ahantu haba inzara noneho isumbye ngiyi yacu iwacu mu cyaro.
reka ariko se umwana wo kwahita Imana sinabonye yarakije iwabo barameze neza akaza nawe ameze neza. Mama byihorere ntabwo uzi ukuntu bure iwabo nabo bameze. Dore ubiye isura yawe ugiye i Kigali mwana wanjye wagaruka warabaye umusore mwiza. Koko wabuze niwo wavugisha ngo baririze amakuru umwana wanjye barize amakuru. Mama ariko nyine barahari ariko ubuzima mwana wanjye wana tuzabuvamo dute nutabigiramo uruhare. Nese ubu ngubu mukuru umaze gukurerega mwana wanjye. Ako nyine mukuru wacu ariko afite amafaranga. Afite amafaranga nyine azadukiza. Ariko se mwana wa mukuru wawe uvuga ubahari urahazi. Ninge nawe mwana wanjye ibya mukuru wawe byihorera Imana nimufasha tuzabona ze. Ariko muri twe tugomba kugira gute gufata iyambere. Kandi ni wowe. Ngewe ndashaje. Urabona? Ma Kigali ndahaci. Wagenda ugakora. Erega mwana wanjye umuntu wese ingwitagurutse ntimenye iyo bweze. Nese ubu ngubu usige mu cyaro wenyine mama. Nzabikise. Kuzaba ugiye gushaka ubuzima nugira amahirwe ukabona ubwo buzima uzajya umfasha ngashyiramo n'umuhinzi muri uyu murima akamfasha mwana wa. Ahubwo nungutse igitekerezo. Ngiye kujya muri abasore bose twiganye n'inkumi. Ndeba bo byaciyemo mbabwiye ati byanyuze mu zinzira. Suko se nyine. Erega baririza. Ndaje ahubwo nibyo ngiye gukora ngiye kubivamo ubu ngubu. Banze ngiye kubikurikirana. Sibyo ma. Niko bimeze mwana wa. Haguruka. Ntago twaba muri ubu buzima si umwana wa. Hoshimye gihe nshaje nkawe. Kandi nanjye sinkeneye gusaza neza reka. Abandi babyeyi njya mbona. Aha. Ako ma isezerano nkwaye naye nzagukiza. Mwana we Imana ibigufashemo. Nzagukiza. Ndabizi rega ndabizi mwana wanjye. Ubundi igihe nahere nkwiyama ntago ushaka kumva. Ese urasaba uragira ngo nzakora iki? Kikere. Oya ngere kamanze nkubwiye ndakwanye nanga ahubwo umeze nkawe. Uwaho namugena mu ipantaro wagira ngo. Ikintu gishobora gucicikesha uyu munwa do. Nekara gakobwa kawe. Narakubwiye ngo umwana wanjye namushaka iki? Nta nisoni. Ako siki. Amapantaro yanyahindutse y'abagore. Utangiye kuvuga gutyo se? Zibase. Nkwereke ikintu nkora. Zibariko narakubwiye ngo ntukagira amagambo nk'ay'abagore bibo mu mitsi urumva. Ibintu biroroshye ubishe. Ngiwe nagenda. Ntago ibyo numbishaka mara urumva. Ayo magambo yavugira muri gereza. Uyibagirwa ibyo wakoze. Gereza ufunga si ufungura urumva ako nako wishuka n'ikindi gihe kandi urumva. Sawa. Gabanya amagambo aricyo nkubwira cyo. Okay, reka twumvikane sibyo? Iki uri kunkanisha nibiki? Urambwiye ngo kuraje. Nshobora kujyamo ko nawe ukankurikira. Ngiye nk'umukurayize. Hari ikimenyetso ufite? Ariko ngiye ndabifite do n'amajwi byose. Hanyuma se amfata we ntaga gufata. Reka nkubwire. Urasigara. Wisakuza ni hagati yanjye nawe. Usigara ubitekerezaho kuko ndumva ibintu byose uri kubisobanukirwa. Ubu uri ushaka ko nkorera iki? Banzo kare gakobwa ko nabonye karimo neza sibyo? Agakobwa kawe niko kari bucicikesha umuntu. Usigara ubitekerezaho nta n'amagambo menshi. Gutora umujishi ndakira izihe none kugira ngo uramuhungu mushubise mwicishe byibura bigira inzira amvire mu nzira reka njyaho ndikanga ndamubwira ngo ziba ayiwe nta gitima cyawe kirimo kiratundira mu nda ndapfuye ndakora iki kugira ngo iceceke koko usibye gutuma mena amaraso Yesu we nazaze nizo sura zihanagura urumva Ndimo kubera iki gihe cyose uvugana ariko ibyo mba nabikubashije nyamara njye mbona nagira ngo nta nubwo wambya uvuze ngo iki wagira ngo ntabwo ndi umwana kandi ari nakumena hibi biki cyane nta nisoni wamfashe kwawe nazira ngo tuzihanagure urumva na etajeri ihanagure uhakorera isuku uranyumva neza ntongere ku stress Sindi mawugiye
mu byo ushinzwe nabyo birimo. Saba sindabyemeye. Mawemeye. Sibo. Kare mama. Noneho umva ngize umunaniro ngize inzara. Ndeba unaniwe cyane. Mwana wa ndananiwe. Ni ubuhinge buri hariya rega bugiye kusigamo imvune. Nanjye sibye yuko usanzwe ndi kwibaza ibintu byinshi. Si mama najya nkubaza. Ubundi mu myaka yose mfite ntabwo ndabona papa. Papa Ntabwo muzi. Kandi uranangiza mu myaka yo kumumenya. Ahantu hose nahereye papa ntaramubona byiza. Rega mwana wanjye ibyo si byo humura papa azaza. Papa azaza humura yagiye gushakisha. Azaza. Ariko uzamubona humura. Se gushakisha atanatwibuka ubu ngubu umuntu aradukunda mama. Ntawamenya reka icyo nsaba ndamusengera nta kiri mukorera. Ese ko nta makuru ye nanjye mfite komeruka ava hano ambwira ngo agiye gushakisha iby'ubuzima ariko nyine wo mutari kumwe ntiwamenya. Ariko humura uzamubona mu kwizera azaboneka. Ahubwo wowe icyo nakubwira reka dushake imibereho. Dushaka ubuzima, ugire ubuzima. Ibindi nta kibazo. Ese uje kumara icyaha ngaha? Nambaje iki? Nese ko nje kwinjira iwawe. Slow.